Rufendeke. Abagabo barangiza vuba bikabije, abatagira ubushake mu gihe cyo gutera akabariro, igisubizo ni kimwe, ni ivuriro Inshuti y'Ubuzima. Abagore batagira amavangingo, abatagira ubushake, abagore batarangiza, bose barakira kandi burundu mu ivuriro Inshuti y'Ubuzima. Muri iri vuriro kandi turaguha igisubizo kirambye ku bantu bikinishije ndetse ugatandukana burundu n'ingaruka zabyo. Tubavura kandi infection zifata mu myanya y'ibanga ku bagabo n'abagore. Hari ubuvuzi bwa aromatherapy ifasha abarwaye umutwe udakira n'indwara z'ubuhumekero. Tukagira kandi sauna na massage ifasha abarwaye imitsi na rubagimpande. Kuri wowe kandi wazonzwe na amibe, indwara z'inyama zo mu nda, mwese mutugane tubafashe. Ku bagore bafite ikibazo cyo kuva ntibakame. Ngayo nguko, Sankara nanjye nayizindukiye aha tayari. Bateguye abone benshi cyane. Nakubwira cyari Giti Business Group mu mwaka urumva 2075 za tekinoloji mugezi nuko ibihe bikomeye 基因 muri Korea. 让时代革命 Ati mugenzi ari kuzi cyitwa gene technology yaje guhindura abantu 的前进。 y'ibihe byose. Bagiye bapimira ku bantu benshi bagiye batandukanye, bashyiramo ama genes cyangwa se babagira za mutant. Bagiye bapimira ku bantu batandukanye bashaka kuba bahindura isi. 杀 Iyo company yitwaga Medusa. 韩国神秘罪恶组 Yari organization ikomeye yakoraga muri Korea y'Amajyepfo, South Korean Mysterious Crime Organization, yari organization y'ibyaha. 织，妄想逆天改命， Yari company itemewe na leta, ariko bari barayishinze, bari abaherwe barenze. 进行非法人体基因实验。 Bafataga ibiremwa muntu bakabiteramo izindi genes ku buryo zamera nk'abantu badasanzwe. 作为国际安全联盟组织特工， Usibye yuko leta yaje gufata umukobwa waje kwitanga aba agent ukora mu ibanga, ajya kuneka iyi company. 作为国际安全联盟组织特工的我， Ni International Security Intelligence Agency. 奉命潜入美杜莎，搜集犯罪证 Kugira ngo barebe ko bashyira hasi Medusa. 据料。行 Kabone n'ubwo 外被注 bitagarukiye aho, bakomeje. Ntabwo ari intambara itoroshye. Uyu muntu yatewe umuti, reka tumusuzume. Ni abantu bagendaga batera imiti kugira ngo barebe ko bahinduka. Ni kampani yiswe Medusa. 号实验体吴启 Undi turimo turapimira hano umukobwa witwa King King. 已完成基因诱导验证， Yatewe umuti witwa genetic induction solution. 身体各项数据稳定， Ariko data yiwe imeze neza. 任何基因融合的 Nta kindi kibazo yigeze akira cyo kubura umuti mu mubiri akaba yacika intege. 有待观察， Aracyahagaze neza. 将送达总部进行评价。 Abandi barabatera umuti bitaragenda neza bakaba bahita bapfa, ariko iyo twateye King King we umuti uramugendamo neza, arakanguka. Tayari bakiri ahantu abandi bateye baza barasa abaganga muri rya laboratoire imwe ya Medusa Corporation. 汇报现场情况。好，李部，幽灵已经被注射基因诱导液，情况不明，但是营救行动一切顺利。 Mukomeze mufate database zose, dukeneye za microchip zo bakoresha zose 收到。 kugira ngo uyu mushinga uhagarare. Leta yarimo irawurwanya. Kureba amakuru, hari aho bagiye bakuramo batarabatera iriya miti yabo, bareba uburyo ki ikorwa, baranabihagarika ibyari bigezweho. Nyamara yagize gutya, hari agakobwa basuzumiraga kwikubise hasi. Yewe yewe, Ghost, gakobwa kiswe Ghost, gakobwa ntabwo kareba neza. Ghost ye wagenda cyangwa kagize gutya karazanzamuka. 实验室去哪？ Yewe, ubushakashatsi bugeze he? 实验舱遭到破坏， Iki cyumba kirarimbuwe bakoreramo ubushakashatsi cyangwa experiment. 实验品被劫持。 Hari umwe ushimuswe, subject ariwe King King. Kuko babivuga hari abarebaga bakiri, hari icyabashimuse. Ho! Tayari hari icyari kijyanamo umwe, nyamaswa nini ye kigenda gutyo. Ho! Filime yiswe Mutant Ghost War Girl ngo tuyitangiye. Nyamaswa ifite amaso atatu, yewe baza ari alien. Kivayo barakirasa, asubira inyuma yemko. Tayari gifite imbaraga. Abakobwa indani bica bita umuriro. Ah, rasurasa ikintu we, mube careful, be careful. Kaganga kiramiraza, yeah. Yeah, afite inyama iryoshye, kivayo kiracyashaka abandi kigeze ku bitsinga. Umukobwa araciterekaho, mena amaso, kijomba inkota, gicumita inkota, akiri imbunda. Umukobwa mu kirere, umukobwa afite umuvuduko, ufite ukuntu agenda gake gake, kirekurira amasasu yitonze. Be! Hehe! Umukobwa afite amaso apima neza ya hasi raka. Yewe yewe, kije gufata agakobwa bitema. Umukobwa atangira kubura contrôle ye. 你没事吧？ Meze neza ra? 撤。 Sawa, tugende. Baratangira, umukobwa asatse hakuno, kinga hakuno arifunga. 受伤，实验 Niyo tanti yagize ikibazo, usibye ko twakoragaho gupima yacitse. 王长林。 好久没玩捉老鼠的游戏， Hasi nzakomeza gukina ryari umukino wo kurwana n'imbeba nzijya kuzishaka? 鼠的游戏了。 Hano hari ugomba kubashaka mu gihe babuze. Bano hakuno tugende, hano hari umuryango wo gusohokeramo. Bagenda, mbere yabo hari uwavuze ngo arambiwe gukina umukino wo gushaka imbeba mu nzu, bahura nawe hakuno. Dore agatayi ni wonswi, yarazonzwe hafi imirire hafi ya nayo komana ni agasigati kabyiyemeje koko. 想去哪儿啊？ Ariko mana, murumva muri butahe se? Eh? Karahinduka saza, gasa n'akabakontorora, kegera uyu wari uri mu cyumba. Sinzira, nusinzira wataha. Wa mbere karamusinziriza, yikubita hasi kare hakurya, ariko kageze hakuno kare kikozamo kopi. 告诉我， Mbwira. 派你们来的 Ninde wakohereje? 目的是什么？ Ubundi ugamije iki? 能告诉我 Wambwira nawe amabanga yawe yose? 走开！ Jya kure yanjye. Kumbe uyu nawe bose ni bamwe, ntabwo kapfa kumukontorora. Yewe nyamunini, kanguka kavaye, dore ubutaye bukacwawe karabura. Nyamunini hakurya parika nabi. Nyamunini, 你没事吧？ meze neza? 新兵带回总部，完成。 Jana chip kuri headquarters igaragaza uburyo bagira abantu mu za mutant. Genda cika microchip. Yewe nyamunini aparika nabi, mbaraga sibira yarazanye icyuma bagisubizayo, arakwepa, baraziranye. Hey, bose fighters nakubwiye nayizanye. Mukobwa chepweta tabwe. Yeah. Yo. Bayise mutant ghost war girl, bana ingunguru kagunguru rwande. Bakobwa barabangutse, nawe wagaya agasurika n'umuyaga, parika nabi. We hano tora uteye ubukacwa ni agasigati mpuzamahanga bwa butayu bwa wonswi, baramukubise aranoga. Tangira nimba ari isereri cya mutant inyuma, umukobwa akiri aha, jini zitandukana, arahinduka nawe mutant war girl ghost. Tugaruka hakuno mu 2047 muri Korea, umva indirimbo ukacukajya ni mu kiriyo. Yewe yewe. Bafite ibirimbo bibi. Medusa complex cyangwa building. Yewe we, hari uwazaga ngabo ugenda atyo, wambaye atyo, usa atyo, umva ikiririmbo ukacwa we. Yewe we, wajyaho n'ikiriyo. Arakomeza yambaraga. Bakiri aho arebyo ari abarwanaga hakuno mukiravayo, yitonza akuramo inkweto. Hano hari uryamye hasi. Ye bimeze biti rwose ibyo Medusa imwe yakora ntabwo ari ibyo kubugumira ku bantu, kubikora mwibanga ndabyumva, ariko turavuga iki? Saza hano umupolisi wafashe urimo uravamo uruganda Medusa kigorye gusa. Turi ku mushinga wacu wo guhindura abantu, kavuga ngo ntabwo leta iwemera. Bose hano hari abumva, hari banza ba gladiator babiri barimo bararwana, turimo turabagerageza, bari muri arena za gladiators. Ngiye kujyana muri gladiator arena urebe uburyo bahanganye kuri projection. Hano hari babiri bamaze gupimiraho bafite imbaraga zidasanzwe, ni agakobwa na nyamunini. Gakobwa gafite imbaraga zikurura ibintu bikegereye, gatangira kwirundaho amabuye. Nyamunini uko yakaje, kugera murankorera ibi n'ingumi. Yewe data we, kinubi aparika nabi rimwe. Kupita hasi wajyana igisasu gituritse. Terura amabuye. Bantu bashaka guhindura isi, bantu bose bageza mutant, bayise mutant goes to war girl. Tayari bazamura amabuye. Kobwa azamuye amabuye mu kirere, akora ikintu kimeze nk'urutare runini cyane gifatira mu kirere, yitonze yokira hasi. Felicitation. Choya yu imbaraga afite uwo mukobwa ni agatangaza. Aje muri class ya mbere. Ati niyo tugomba gukora cyitwa evolution of mankind, ihindura imiterere y'ikiremwa muntu. Urinde sha abazuri hasi, uturuka he? Ukoreye organization. Araseka. Li Yong, ufite ubwoba? Njyewe navuye kwa makuru, ndanakurusha n'imyaka, wakabaye unyita so. Tayari ongera uvuge. Umuntu yavuze cyane ukarambirwa, ujye ubigenza uti cyane. Fata ijosi rimwe, sakuza cyane mwita data se kuko bitagenda bite. Nta kintu muhagaritse experiment, muzane iyo microchip. Dore umugabo afite amamashini bakorera akazi ke kose. Fata ubukobwa akawupimiraho, bantu baraho shaka guhindura isi. Ka gakobwa twabonye gacika kare filime itangira, kari hakuno nako disitaye ubuguru n'udusigati ni bwawunswe n'ubutaye bwo kunanuka gusa. Kumana hari ikirebera hakuno filimi. Umukobwa akangutse, umutwe wamenetse, arimo arabona ibintu bidahari, asa nk'uwagira ngo ni inzozi ntarose cyangwa nta kintu na kimwe yibuka. Ayiwe. 안녕하세요. 대한민국 형사 Yewe, harya witwa nde? Ndabona usa n'ufite ubwoba. 무슨 일이었는지 기억하세요? Uribuka ibyakubayeho ra? Izina, ntugire umuntu wizera. Byagenze biti? 봐. Yewe, umeze neza? Akubita akananga aragarura, arimo areba ku bintu bidahura. Bamwe ngo ntagire umuntu yizera. Iki ni yewe, fata igikote. Kananga arakurikira umukobwa kugera hanze. Mbanza zacanganyikiwe, arimo arabona ibintu byose bigenda gake. Afite speed muri we, afite umuvuduko udasanzwe, sa n'ufite akantu k'agasereri. Amajwi arimo arakura n'amajwi y'umuntu uri kure mu birometero bingahe. Yewe, Kananga aza yambara. Harya witwa nimko? Njye nitwa Zuyanga. Sister, yo baby, uri mu byago, dusubire hariya narindiye akantu ko bakereka umwubatsi. Uri mu byago wa mukobwa we. Ntago abyumva, arimo arumva amajwi y'abantu benshi, mutwe ari kumurya. Yewe, ko mbona wikara guhindukira hakurya hakuno, aniga umuniga, aniga umuniga, ko yaganiza umuniga nawe ariniga. Tangira kubona hano uyu ko yagahirimye, arimo arasudira ava hejuru, abona akana kari munsi ye. Gitara yasudiraga agiye gura akana. Kobwa afite speed muri we, itacaho, aramutabara, amushyira hakuno, akuraho n'akana bibona kugwa. Yewe data we, Juni. 谢谢你啊，姑娘。 Urakoze madame, merci, merci, merci bongo. Uwo mukobwa ariruka shaho, bikoze nera nawe nabyiyumvisha. Arebye gutyo abona asa nkaho afitemo ikintu cy'ikimicrochip cyaka muri we. Kureba hano abona ko kujya kuri projecteur bari kumureba, hari za kamera. Umufate sha, arrest her. Sasa hari abandi boherejwe kuza gufata umukobwa. Bande bene nde? Boherejwe nande? Je ne connais pas. Aracakuna agatungu kakurya. Kanangaza kwirebera fight. Bayobye, bayobye bya nyabyo, bashakira ahandi. Hey, hey, manu uzani n'umugore nk'uyu. Hey! Yewe. Oh, yewe, yega ibirenda rugondene we. Ayiga data we, Imana izaturinda abagore nk'aba yagutsinda mu nzu. Hehe. 你是什么人？为什么要抓我？ Yewe, Kananga arongera avayo. 离开这里，快跟我！ Tuve hano. 又是谁？ Wowe urinde ikanamuzi, afite ikarita 先 y'akazi. 调查组特勤周 Nawe rwose dukora mu ikipe imwe y'ubutasi. 阳， Nitwa Zuyanga. Hakuno aro waje gushengerera wa mukire nyir'umushinga wa Medusa. Yewe ye, mupango mukasiro buda pango mukasiro. Ah, tayari dore bwa butayu bukashukaho. Eh! Mbega, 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 mbega! Kare kuri Game Boy. Yewe, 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 yewe! Boss kugira gutya eh, rubanda barababaho, si ukunanuka birenze no kumva. Uzi ko umuntu ananuka ukabona ko yanumutse. 审问反叛者追 Yewe, komeza ukora iperereza kuri ba detector, abakuru aho abantu bari. 归你管吧。 Ndakeka iyi business yari kugenda neza. 对你来说 Ibi ni ibyanjye, ntabwo bikureba. 重要吗？ Kuki bikureba cyane ubyitaho? 不重要啊， Oya. 这件事对你来说重要吗？ Hasi ni iby'ingenzi kuri wowe? 也不重要。 Ntabwo ari cyane. 但是我不开心啊。 Gusa ntabwo nishimye. Kubera icyo utishimye? Wambwira impamvu utishimye? 地方变种人归我管， Mbanza hano usa nkaho ari uyobora za mutant hano, 而你只负责收集资金。 niho uzajya unashaka n'amafaranga avuye mu baturage bakunda bashaka za gukoresha za mutant. 不要去动你不擅长的东西嘛，这样 Wowe nta kintu cyiza wangenera. 一点儿都不好。 Ntabwo bigushimisha. Katangiye kumwinjira, ni agapagasi. 美杜莎， Medusa. 帮我分析一下实验数据。无情境基因 Sangwa ugira ikintunganiriza ageze he? Wowe watunganya witwa King ati ni 20%. 已具备 B 级变种人体质。 Afite karita ya B, class B mutant. 那咱们就派出 A 级变种人崔佑熙 Naho ki afite A. 击杀吴晴晴，夺回 Ndashaka abahangana ko ari babiri bagarure chip. Sasa boss yarazi ko ari gutanga amakomande muri Medusa, agapagasi kamwinjiriye karimo karatanga amakomande ngo bahuze izindi ndwanyi kugira ngo babone ya microchip yibwe, filime itangire, microchip ituma bakora izindi mutant. Kumbe hakuno ah. 뉴스입니다. 10월 4일 새벽 2시쯤 Ana bandika barandika. 해설인이 살해당해 숨졌습니다. Bafite igikampani cya plastic surgery, ntabwo leta nacyo byo kujya kwiteresha impu, bishobora kuba byatera abantu indwara. Agatunga imbunda ni kananga. 古武学不是一朝一夕能练成。 Imirwanire y'abashinwa ntabwo ihambaye. 反应来判断，你应该是接受过严密甚至更残酷的特工训练。 Nawe ahubwo ukeneye kumenya gukoresha imbunda hakiri kare. Umukobwa arabangutse, ibi byo kumubwira ibintu by'amabunda, amasasu wayareba agenda nkagenda mu mazi. Yaba bamenyaga impamvu naje muri Korea wakamubwiye byinshi, tunambaza byinshi. 我必在这里跟你废话。 Nta ndwara nakabaye mvugana nawe. Gakuramo isasu magazini hasi, undi akarayipangurura paka nayo hasi, ongera bintunge. 像你这种战五的渣， Umuswa nkawe nta nubwo nakabaye mvugana nawe. 挺无聊的事。 Mwana usa nkaho nawe uri kuboha bya hatari. 倒吃一晚上到底行？ Iri joro ndaba ndi bize cyane. 现在岂能是一晚上就知道的？ Ah, turaba turi kumwe nta kibazo. 也得有个限度。 Ntunsuzugure. 你装呗。 Urakeka hano ndimo ndakina? Hano ndi mu kazi. Kiri ni igipolisi. 这些女孩子我好像见过。 你并不在这里。 Ntabwo uri umwe muri bo. 女孩虽然有着不同的背 Hari 景， abakobwa bagiye babura bafite twabuze na hahise yabo, harimo uwitwa Incheon. 因为被人为破坏， Na 我也 kamera ubwazo zo ku mihanda baziyakinga bariho muri Medusa, batuma amateka y'abo bakobwa basibanganya. 撞着运气而已。正好碰上了刚从下水道出来的你。起初我以为你是受害者， Mbere nari nzi ko urengana. 现在来看， Gusa nonaha 你有可能是屠杀者。 wakoraga muri bushiri. 在其他警察到达之前，我要确保你 Mbere 的 ko polisi yagera, 安全。 kabanza ngucungire umutekano. 本来想从你口中得 Mana nshaka ukuri kwawe 程序对你的身份做了 kugira ngo bataza gufunga. 能识别你脸容的监控系统。老板，这个 Sibyo? 站好别动。 Aragasikaninga. 我的记忆什么时候能恢复？ 特工面对紧急 Ariko se mémoire yanjye ubu y'ubwonko iragaruka ite? 进入到紧急状态，以保护组织和。 Kumba atangira kugenda agakurikirana, bakorana ibintu byinshi bitandukanye. 至于多久恢复， Akaboko munyazi kabuze ubwenge bwibutsa, karashaka kwibuka ako kariko ko bari kumwe. Ni umupolisi wabereye mu mabanga menshi atandukanye, bagenda basoma ibintu byinshi. Umukobwa atangira kwibona hari ahantu hamwe cyangwa ahandi, mfite ibikapu ku kibuga cy'indege. N'abo bari kumwe bose aribona amazina ye hakuno, King Wu King, 吴晴晴， yitwa Wu King, niyo mazina yanjye. 还有什么东西或者线索吗？ None wa ukeneye ikindi? Nakubwako nikibukaga n'amazina yako, nibagiwe n'ubwenge zibutsa. Afite ya microchip iriho porogaramu y'uburyo babahindura intekerezo. 它比我的生命还重要。 Ati kano kantu maze gafite agaciro kurusha ubuzima bwanjye. 这个芯片很高级， Iyo chip irahambaye, zana hano. Iyi niyo leta ishaka. 做起来比较麻烦。 Isa nkagize akabazo ariko 芯 nayitunganya. 片系统应该是独立开发研制，高度价， Ati irahindurwa. 需要更高级 Umukobwa agera ku mashini, 才能够打开。 ahubwo kuyifungura nicyo kibazo. 快插进来！ Gishyire mu mashini, gira vuba. 누구세요? Nindera ni polisi, mureke dukorane. Ntabwo arangije. 아, 예, 안녕하세요. Ye, hello, hello. 좀 전에 이 근처에서 Hano habaye ikibazo hano muri karitsiye. 폭력 사건이 있었는데 Twashaka kubabaza, hari ikintu mwaba mwabonye? 그런 사람 본 적 있나요? Uyu mukobwa turamucya kumba ari mu nzu indani. 본 적이 없는데. Ntawe nabonye rwose, ni hano umunsi wose. 혹시 예. 이 방, Hari undi muntu waba uri muri iyi nzu ra? 죠? 네, 없습니다. Ah, nta muntu ari rwose. 없습니다. Ntawe. 예. Sheri karamukurura, ntabwo ushaka ko dukomeza ibyo twakoraga, gira vuba ndagushaka. Ko twumva ijwi ry'umukobwa aroje amukurura ngo aracyamushaka, kumbe gahishe isura basibigira nk'abari bagiye kwicundeba. Sheri, ntabwo ushatse ijoro ryose, Yesu we, ntabwo wigeze unkorezaho. Ye, ntacyo, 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 umusonga nijoro ntabwo wigeze ushinga imizi, komeza ushingira imizi nibyo nshaka. Yewe we, ntabwo ushingira imizi muko akamaze kukavura mu mitsi, baricara nta gahunda bari bafite. 刚才 None bose bafite isoni, umukobwa apanze umupangu. Wari utangiye gutuma imbunda ireba hepfo iriya bonani, imbunda yari itangiye gutuma abonekerwa bitaranaba, imbunda hepfo iriya, hepfo iriya, hepfo iriya, imbunda yarebaga he? Bafite isoni. Aragikoma aracyari kiguriye kananga. 이발. Bigenze bitera? 뭐야 이게? Kumbe muri ya nzu yabo barimo. Oh, who that? Somebody there. Sasa hari uwapanze umurwano wateranye King n'undi mukobwa kugira ngo babone microchip. Chip ifitwe na kananga, aramubwiye mu kanya ngo ashyire mu mashini. Turongeye turahuye. 최유진 맞네. 야, 최유진. Ntabwo umubonye muri video uyu mukobwa? 为什么不联系家里？ Kuki utakubwiye umuryango wawe byakubayeho? 回家， Muryango. 爸爸妈妈。 Papa na mama. 警告：背叛者将被执行毁 Mwice vuba uzane chip yacu, niyo dukeneye. 崔永熙继续执行。 Yuxi, komeza mission, continue your mission. Karabwirwa n'abari hakurya ku mashini. 我没时间和你们废话， Nta mwanya mfite wo kwangiza. 把实验数据芯片交出来。 Mpereza iyo chip, nta kindi nayo naguha. Sasa wanze kumva, nagutinda mu mayira, wanze kumva tayari kananga ajya kwitsimba, yambaye urubogi, urubogi se nirwo yambaye rwonyine. Ingo z'imyonjo zirakomeye, karatangira uyu nawe acaho nakabona, bose bakoresha icyitwa teleportation, barabura mugahurira imbere gatega itafari byahe. Nguburiya. Ya barabura kamukoma ingumi. Umunyarwanda atakubwiye ngo ziriya ni nyabingi, ngo ni abarungi abantu no kuroga ibintu by'amafuti, ntabwo ari byo muri ya filime bakinishijemo nyabingi byahe, ko ari ibya nyabyo. Tayare n'agatumura mutereza amabuye murundaho kabamo tayare. Urashoboye kabanza umutwe ngabariya mu rubanda barakomera, rubanda barakomera. Kumbe bosi aza muri film projection, ferme project dike mukaba urimo acika intege bigaragara. Bose acaho. 王先生， Nyakubahwa Wang, 看到了， nk'uko ubibona, 只要有足够的资金， ubwo ntituba dufite amafaranga ahagije, 我们就可以研制出更强大 turaza kurema izindi mutant z'inyembaraga ahubwo. 的变种人。到时候参加明日之战， Intambara z'ejo tuzazirwana. Barimo barategura igisirikare gihambaye. 不可限量，但我是。Rwose. 贵公司的前途不可限量。 Your company will have a bright future. Company izategura ahazaza heza. 但我是商人， Njye ni umunya business. 相信的是投资与回 Njye 报。 nizera gushora no kunguka. 李先生让我再投资30亿元人民币， Bambwiye gushyiramo miliyari 3 去换屈指可数的几个 A 级变 ariko hari mutant zigaragara. 参加明日之战有什么用？ Ariko urapanga intambara z'ahazaza. 你我都知道， Twese turabizi. 战的战斗力门槛儿 Intambara z'ejo hazaza 是 S 级。 N'iki kigurupe cya za mutant zawe ni umwanda. 王刚先生， Nyakubahwa Wanga, 科学不可能一步登天。 ushatse kumpagarika intambwe ndi mu kirere. 不会孤注一掷， Ntabwo natufata risk. 10亿人民币， Miliyari 3 ni nyinshi. S 级以上的变种人， Ibi mutant byawe by'ibiswa rwose 我不 ntacyo byatumarira. 与你手里的垃圾浪 Ni umwanda, ni umwanda. 所知， Nk'uko mbizi rwose 的实验体 ntabwo ari mutant. 主实验条约的。 Uyu mwanda ujyanye mu rujugunyiro. 告辞。 Nta kindi twavugana, urabeho. Bamuturuka inyuma, ndakora. 人意在， Rekezi. 李先生想撕破脸。 Ntabwo we washyira hasi, cira ibiryo, ndakora za mutant kazita imyanda, mushinga umuti mu gituza kandi gaca muri nkongoro nako mu ijosi. Kumbe bano nabo uracyarwana, fata mugenzi wa yeee, bya bintu byajya byakomera we. Hey! Bosi, reba urutaye n'inguruguru, wowe ukacwa we, yewe. Hey! Araka, reba utuvi dusongoye. Hey! Kano kaburagwe mugenzi wako, amafaranga arahari, dore bosi, wowe ukacwa we. Yewe, kano bagakomaguye uwabo, bazi icyo bupfa, nta na kamwe kakizi, ni uguhabwa misiyo, genda ukora ibi, rekera ari uwayizanye kananga. 여기 있어. Iyi siyo chip wavugaga, anyinaga hakurya akajya kuyitora. Yewe yewe yewe, chip chip. 都被打成这样了，还 Wakubiswe bakugize inombe. 姐姐， Sister, buranavukana. 基因诱导液的试验品 Njye nawe rwose turi subject zimwe zakoreweho ubushakashatsi. 进入了基因进化期， Rwose turi mu gihe cyo kongererwa izindi genes. 只有继续注射基因诱导液， Nidukomeza kwitera ziriya solutions, iriya miti yindi, 才能续命。 twabaho. 芯片， Ntabwo wabikora. Ageze gutya nawe asa n'ugarura agatege. Ah, umuti uracyamurimo, arakanguka, arazamuka. Eh! Raka. Hey! Zana ingumi! Yo! Kongeye kagarura akabaraga, ya mabuye yose iri ngumi ricamo baragatumura. Garukanye akabaraga, fata umwanya aruhukaho none. Eh! Parika hakuno, giye kumukoma. 姐姐， Sister, 我不是故意要杀你的， ntabwo nari ngamije kwica. 还有很多跟我一样的人 Benshi bameze nkanjye 被美杜莎组织控。 bakontororwa na Medusa Corporation yose. 好想 Icyo nshaka nta kindi, 回家。 nshaka gutaha. 自用机泄露组织信息，终端 Barangije 开启毁灭。 tayari bagacishaho ya lime destruction process, amaze kukarenga n'undi yaragiye ah, tayari. 醒醒啊！醒醒！ Kanguka, shyushya, ni hari ugushyushya icyumvi. 醒啊！哎，醒醒啊！ Ah, shyushya. Kugira akanguke. 醒醒啊！ Kanguka, tayari shyushya. 基因诱导液， Akeneye guterwa undi muti kugira ngo azanzamuke. Kamera yarebaga boss boss. 哦，美杜莎， Muri Medusa. 发送邀请函。 Muduhe invitation mu minsi 3, ntambara yegereje. 啊，不仅爱多管闲事，就连自己的事情都能办到。 Abantu rwose biteguye kubona ibitangaza. Arakubita Angela hakuno. 你除了崔有希，手里也没有别的牌了。 Shiu nawe ugomba guhangana nawe. 看来你还不知道我的新玩具呢， Ariko bamusaza igikinisho cyanjye gishyashya. 真是可怜王 Mr Wanga nawe uri hasi. 几分钟 Minota mike ishize bakaba bamenye rwose icyo nkunda. 多伙伴了。 Nanjye Game Boy nijya uzirirwaho ndeba ndeba bariya bicana, nizo game nkunda. 你动我们的东西， Sindakwemereye gukora imitungo yanjye. Gateye icyuma karagifata. 你的东西还是组织的东西？ Cyangwa iyi organization tuyishyire hasi. 那种人的掌管权在谁的手里？ Muri mutant nayikontorora aho ngeze aha. 如今最重要的 Icy'ingenzi nta kindi 是吴晴晴。 Ni Wu Xingqing dukeneye, uriya mukobwa ufite 哦，对， chip. Ahubwo ikindi, 忘了告诉你了， hari icyo nibagiwe. 我已经把你和王刚谈判的视频 Iyi video nanashyize kuri Berinete, mutant zicana. 上去了哟。 Tuzajya twumvikana, jya kumfata nk'imbwa, ahubwo nanjye ngiye gushyira muri iyo position yo gusuzugurwa. Akobwa kamenye ibya boss. Mr Lee arimo arahamagara Mr L, aravuga witwa L. 安吉拉， Angela. 果然没让我失望。 Ntabwo ugeze ushyira hasi. 吴晴晴的表现出乎意料， Ibyo Wu Ching yakoze ntabwo byari byizewe. 拿到芯片， Shaka kubona iriya chip naho mubone. 一切为了明日之战。 Tuzakora buri kimwe muri iyo ntambara y'ejo. 我等将以凡人之躯 Tuzayobora igihe n'urupfu. 配时间与死亡。 Nkatwe nk'ibiremwa muntu, mortal beings. 你呢？ Nawe wowe? 筹备的怎么样了？ Rwose amafaranga arimo aragenda ate? 可以联络各界富商， Nashatse abakire rwose bahambaye ku isi. 3日后 Mu minsi 3 金筹齐。 amafaranga araba ateguye. 别干蠢事， Urakene kwigira nk'umuswa. 是让你负责自娱自乐。 Ndakubwira urakene kwishimisha. 吾等以凡人之躯支配时间与死亡。 Tuzakontorora igihe n'urupfu nk'abantu, as mortal beings. 3日后 Mu minsi 3 见不到吴晴晴， Wu King natagera hano, 到时候 hanyuma aho karikomereza ni ka Angela. Angela wahagarace kumbe kano. 这个药是新拿过来的，我 Uyu muti ni mushyashya, bapfuye kumuteragura ibiti umukobwa barebe ko yasanzamuka. Bamuteye urushinge tagendera ko. 没事体了，没事体了。 Ni sawa, ni sawa. 芯片在哪里？芯片在我这儿，芯片在我这儿， Ni umuvuzi gakondo, ni oncle Cyakananga. 这样就没事儿了吧？ 哪能没？ Cyane rwose, nta kibazo, araza kumera neza. 能够活下 Nta agatangaza, umukobwa ni muzima. 来嘞？哎呀，搿个药是人家送给我的样品， Rwose ni sample nateguriye umuntu, ariko 得来是一塌糊涂啊！为 vuba cyane birakora. 可以杀人放火，啥事体侪做得。 Ntabwo nkunda gutera umuntu imiti ntarayipima ko nayo yitwa yuko itemewe. 哎呀， Kashegerere buda. 小姑娘啊， Mukobwa muto, 你现在感觉好？ urumva umerewe neza ubu ngubu? 好多了，谢谢妹。 Mere neza na aunty, nta kibazo. 你也老大不小了啊！ Rwose kutakiri umwana wa musore we, uyu mukobwa w'icucu wazanye, aunty wambabariye koko, urusore rurakuze, nta n'umuceri rurazana na fiancé. 一大堆麻烦， Rero n'umusore abanjye ibibazo, 辛苦。 ntabwo ajya nturisha. 的，小蔡老 Uyu mukobwa rwose ni agatangaza. 让他妈上上下来。 Baragishakira umugore ku ngufu umukecuru. 哎呦，侬搿只小赤佬啊！ Yaba amuswa we, gira vuba witegura, uriya mukobwa ntagucike, ni umukobwa mwiza utazamuhomba. 大不小了，侬晓得？ Abakobwa nk'aba ntabibura. Umukecuru ari mu myaka ya kera, ngo umukobwa babakurangiye ugahita ufatiraho, nazi kabubari za marine, mvuze mu cyongereza za marine. 进入酒吧以后低调行事， Ntibwatinze. 下你的基因融合率，先找到基因诱导液。 Hano rwose dushaka kubona iriya miti batera udateza ibibazo, tukawugutera kugira ngo umere neza. Baje mu kindi kibuwate harimo izindi za mutant, uburyo baba bayitera umuti cyangwa se yawiba, hari abatera imiti ya induction gene solution, niyo ashaka ko bamutera nawe arebe ko yakwibuka ibyo ahahise yageze hano ate muri iyi Medusa Corporation. Ah. Sister, urashaka iki? Nshaka kuba na bosi wawe. Muko nijyaho ubishinzwe, mbwira icyo ushaka. Komana kamwereka hakuno imibare. Ah, icyo ukeneye nakimenye. Maniga arabyimba, wowe sigara inyuma, nanjye reba igihe wamaze. Yewe, subira inyuma we shenzi. Yewe, dore muri bwati ndani tayari. Hakuno yewe yewe, maniga akeneye afite 3%, ashaka kumwongerera iminsi yo kubaho, akomeza abe mutant neza. Yewe, dore igitayi wukacwa. Dore inanga wukacwa. Yewe, urashaka iki nicyo mbaza? Ndashaka induction solution. Kimukubitisha umuriro. Kananga arakinywera byeri hakuno, we bamuhejeje hanze, kiramuhambira nahajya. Nukubanza akamunyuzura. Waturutse he? Nirakohereje hano. Nacitse muri Medusa. Ndashaka uriya muti bantera, nta kindi. Ndashaka kiri. Kimukubitesha umuriro agikoraho, bose barafatwa. Kanze nguca agatoki. Agiye gata. Nunguma umuti nkawunywa ndakora icyo ushaka. Sawa. Ah, ndahubwo niba mbishaka. Yewe mwese mwese mwese. Turabyishimiye. Byose byifatisha umuriro paka hasi. Ni gute waza kunsaba gutyo? Uracirikanwa. Buri muntu wese uri hano bose are defective. Kiraseka kikupitisha umuriro tayari. Ndaguha urukingo ruke kugira ngo umfashe. Nyuma ya byose rero ufite 3%, ndikumva kabaye. Cyangwa ushaka kumbasubiza muri Medusa mwese. Atarapfutwa Katharine wapfuye akimara kwicwa, nawe yarashatse kuturaburiza ntabwo tumuvamo. Kumbe hano umukobwa ibyo kimubwiye akajya nayibuka abandi bari ameze nkawe, wibuka yabuze ubwenge bwibutse. Ndagukeneye. Mwenyura, simire en français smile. Kumbe hano Medusa hari amasaha agera akabwira yuko solutions zigeze, abaziterwa bakajya kwiye kuzakira. Ye mukobwa, ndabona nta gahunda gifite yo kumuha umuti tayari. Kananga vayo. Sasa amasaha yo gutanga imiti yageze. Kananga arinjirira. Ukaba wakuramo igipingu. Party V-Day. Binikira. Ayiwe. Batiri rya kabiri. Ushiba. Pakas. Tayari nuko nyine. 我都跟你说了，让你低调点。 Hasi wagenze gake kuki urwana cyane. Barangije bapakira hakuno ibishinge. Kananga ibintu byashaka kujyana kuri polisi. 别愣着，快走吧！ Tugende. 梅姨， Yeye 应该够了吧？这可不是好玩意儿。 Hari ikintu nkeneye cyiza. Abakobwa baragatera mugenzi wako. 小妹妹啊，侬呢已经顺利的度过了基因计划 Ah, ubu rwose ugiye kongera utuze umere neza. Urakoze, Auntie May. 啊，没事体了。 Ni sawa. 梅姨， Auntie May we. 我拖累了你，你可能得出去避避风头啊。 Bibaye byiza washaka ahantu wihisha bakiri aho. 会了，不过我再不走，真的来不及了。 Ah, nanjye kagende ko nabizi. 啊啊！ Ibyamba wamenye ko nanabafashije. Murabeho. Mukecuru acaho. 那我们接下来怎么办？ Nane dukora iki? 当然是去美杜莎医院。 Tujye ku ivuriro rya Medusa turebe ukuri ni ukuhe. Hakuno Medusa Plastic Surgery Hospital. Kananga kubitaho ikirangamuntu cye. 走吧。 Twinjire indani. Ah. Kumbe geramo indani. Iyo turaba muri Medusa barimo barabona uburyo akazi hano gakorwa. Umukobwa niwe atangiye kwibuka, tangira kwibuka hano bageze aho turi umunsi umwe ajyanwa mu byumba, tangira ngo urwenge bwibutse yihutisha iminsi n'ibihe. Ah. Tangira kureba bwajana ari ubwana bw'umunyeshuri. Na Nyamunini aramwibuka amwe atagira uwo wizera. Nyamunini yaramubwira ngo don't trust anyone. Ibyo aracyabyibuka. Arimo aragenda ashikahana agagarura intekerezo, garura ubwenge bwibutsa. 立即启动美杜莎基因改造计划。 Ah. Bafata abantu uburyo bakajyanye mu cyumba bajya guhindura mutant. Ah. Ndimo arabyibuka byose. Eh. Mukobwa shyira hakuno igikumwe, nyuma harakinguka. Ah. Tayari tangira kubona uburyo yacitse umunsi umwe. Hunga iki? Byo mureba nibyo ndora. Kugera aha. Ah. 第166次基因诱导液注射实验。 Tangira kwibuka ibyo bavugaga byose. Mukobwa komeza imbere. Ya microchip aracyayifite. Chomeka hakuno mu mashini. Ah. Tangira kwibona wagihambiriye bamutera imiti. 我想起来了。 Tayari. Ah. Wu King King. Tangira kwibuka bamwita iryo zina. Atangira kwibuka bamwita Ghost. 刘玲，组织 Ghost 警员王长云已经调查出， Atubuhawe akazi, tangira kwibuka bamuhaye akazi ko nawe yari maneko. 美杜莎整形医院秘密研究基因 Ugomba kwinjira muri ivuriro rya Medusa, ukemera guhindura mutant. 非法诱拐人口， Bazagutera imiti myinshi, 进行人体实验。为了进一步取得， bakoreho ubushakashatsi. 派你以全新的身份 Tukohereje nka organization y'akazi, 潜入美杜莎医院，配合 winjire muri Medusa. 调查，务必搜集到相关犯罪证据。 Ugomba kuzana ibimenyetso bihambaye bigaragaza yuko aribo bangiza abantu. 接受任务。 Misiyo ndayemeye. 你的新身份是 Izina ryawe rishyashya 吴晴晴。 wigiye kwitwa Wu King King, ntabwo ariryo rya zina rye. 我是国际安全联盟组织小组。 Ndabizi ko ubu nanjye nshinzwe umutekano, Ghost niryo ryanjye, boss. 已经3天了， Iminsi ni 3。 风云和幽灵依旧没来接头。 Gwang na Ghost ntabwo baraboneka. 我觉得 Tunyeka 我们应该做最坏的打算了。 Dupange ibirenze bibi cyane. 连接整形院系统，正在为您链接美杜 Iri ni ivuriro ryose rya Plastic Hospital. Kumbe bano kabarebaga. 先生， Bite, Wu King King? 我是美杜莎组 Ni Angela, administrator wa Medusa. Numvise ko 茶， muri Chinatown ejo nyuma ya saa 6 muzanywa agacayi. 比警局的好喝呢。 你到底要做什么？ Urakora iki hano? 半个小时后， Mu gice cy'isaha 和实验室的数据芯片 iyo data nimutayinzana ko chip 来唐人 muri 街， Chinatown. 不然你知道的。 Bitabaye ibyo, 去唐人街对我 Chinatown ndayishyira hasi mu masegonda make cyane. 来说，简直易如反掌。 Ni agace ko kurya keke rwose. 我最喜欢听话的孩子了。 Muba abana beza, munubahe, muzanire iyo chip, nta kindi. 现在怎么办？ Tubikore nonaha. 什么怎么办？ Ushaka kuvuga iki? Aza hakuno. 接下来的任务怎么办？ Saza nawe yibutsa akazi ke ko ari ugutanga ibimenyetso bigaragaza ko Medusa ariyo yica abantu n'abahindura, ibahindura za mutant kugira ngo ijye ibakoresha mu kazi kayo. 刚才那个 Barimo barema igisirikare kidasanzwe n'indwanyi zidasanzwe. 是唐人街的人们怎么办？ Ndavuga abantu bari muri Chinatown se bo barapfa. 任务高于一切， Iyi misiyo niyo kintu cy'ingenzi. 就是确保犯罪证据的安全。 Ngomba gutwara ibimenyetso. Umukobwa ajyanye ibimenyetso kuri polisi. 不在我的职责范围内。 那你的意思是， Umva ye muko watekereje neza. 任务比人命 Ujyanye ibimenyetso kuri polisi, misiyo irabirangiye, abaturage se bo ntabwo wabatabara? 就是送死，还会断送产出 Ibyo ntabwo aribyo bitangaje cyane nuko ashaka kurimbura Medusa. 枪属重。 Umusore aracyafite agatima ka kimuntu, ntabwo abyumva. 是我不知轻重了， Ariko sawa, amakosa ni n'ayanjye. 恢复了记忆， Wagaruye ubwenge, 这个组合， watangiye none kubaka ibitekerezo ibyo ugomba kugenderaho. 家人、朋友、邻居。 Ntiwavuga ngo umuntu ni umuryango wawe, ni inshuti yawe, ni umuvandimwe, ngo babe bamutabara, wowe washaka gufungisha ivuriro. 你做你的英雄， Sawa, 拯救全世界。 genda wibere intwari, genda urebe isi, tuzahurire hanze, ariko nanjye inshinge nazikwimye, ngomba gutabara abaturage. Iyo bashaka gutabaza Medusa bitanga ikisi. Ah. Hakuno 特别行动小组成员幽灵进行任务汇报。这是美 Tayari atanga ibyo atanga. 任务已经完成。 Misiyo yawe irarangiye kandi wakoze. 头儿 Boss， 王长云为了完成任务而牺牲， wanga ko yitanze. 您就没有别的话说吗？ Nta n'ikindi wavuga. 牺牲王长云一个人， Kuba twabuze Wanga ntabwo ari ibintu bikaze, urabyumva. 你与王长云都牺牲了， Ahubwo yowe na Wanga mupfa, 组织不仅错失了搜集犯罪证据的机会， na twakabaye twarahombye kuba twabonye ibimenyetso, ariko twabonye ibimenyetso bya Medusa, kuba twayifunga ni byiza cyane. 完成这项任务， Ahubwo icya mbere ni uko warangije misiyo, 或者让美杜莎集团进一步壮大，毒害更多的人。 Dukore ibishoboka ahubwo Medusa tuyihagarike, kuko dutinda gukomeza kwa expanding cyangwa kwaguka, tuyihe ibyo ikwiye. Kumbe hakuno kananga ikomana urutayibuka cwo kanimba kanabyara azana agaterinda kateriye. Kumbe maniga hakuno 头 Boss, 如果你遇到了需要做选择的事， Niba ushaka kugira amahitamo, 知道自己选择的就是正确的。 wahisemo ibintu bizima. Maniga hakuno byoma n'amapingu n'imbunda. Fandi ibyo ni muri yapfa kuba yabonye ibimenyetso byo kuba yafunga iki Medusa Corporation. Maniga nawe hakuno akiri aho tayari urumva noneho akiri aho Maniga avayo. Angela n'ukuntu mfite hey. Baza n'imitaka yabo mu kavuravura. Maniga nawe yabiteguye. Yitonze nta mutima mubi, waje wenyine. 我也以为就你一个人来呢。 Nawe nari nzi ko ahubwo uri buze wenyine. 做事一人当。 Aho ndabyimenyera. 我舅子。 Natabaye Wu King King。 这资料也是小爷我带着破解的。 Usibye ko n'icyaha kitakemutse. 不明确，我负责救人，他 Njye naje kujyana abari abaturage. 负责稳固大局。 Ariko ababazamye nibo nje guhangana nabo. Ntabwo bihagije twakorana. Akiri aho kumbe uyu nawe yabonye yuko nubwo yatanze data kwa boss, ahubwo na mushuti nawe agomba kumuzirikana. Raka Wu King King 你的大局观呢？ Bitekerejeho kuri inshuro cyane. 而现在 Nabisoje ariko nonaha ngiye kubikorera abaturage, ngiye gukora. Tekereze neza gusa, ntabwo igihe kirarenga. 现在后悔的人应该是你吧？ Ntabwo ari igihe ubwicuze ndakeka rero wakwicuza. 注意安全， ube careful gusa, be careful. Ladies， wiyiteho。 大家都知道，安琪拉是我们公司 S 级的变种。 Ataba mvugira Angela ni S class mutant, ni umugisha twahawe n'Imana. 人类对完美的追求是无 Abantu ntibagira uburyo ibintu byose babigira perfect. 能与之抗衡，她是 hari uwabarangiza. Ati Angela ni umukobwa w'Imana, 拥有了 mufite 便足以在明日之战。 Ni abandi ba mbere mu marushanwa turimo, intambara z'ejo hazaza zose nazitsinda. Iki ni cyo gihe cy'ibirori, bakire bamenetse ngo bashore agafaranga. Angela aje guhangana na Wu King. Sasa Angela bari kumusingiza, umukobwa wazanywe n'Imana, ni umugisha waturutse hakurya iriya. Urumva noneho yes, banaga imitaka atakevu arataka mukobwa banyuzamo inkota, ni Wu King King nawe arabangutse. Tayari mwajyaga he? Mwajyaga he? Kumbe kafashe mugenzi we kare. Kamutera icyuma Zuyanga karagiramo icyuma kavayo. Yewe bwose burabangutse, karamujombagura, gafite speed bana icyuma nagashimangira mu mutima. 你的刀再快，也没有我自卫的速度快。 Ati nk'uko icyuma cye cyihutanye nyina vuba, ibyo wakora byose kumbe nako ibyo kigira porosantaje ziramanuka. Yaragahushe, parika nabi. Gaturuka inyuma. Maniga aracyahumeka ariko ubuzima buri habi. 变种人管理者安琪拉死亡， Angela arapfuye, uwo bose yasingiza. 经济比突破40%，战力指 Usinga arazamutse, niwe ukomeye nyakubahwa. 美杜莎新型实验体的成长速度 Ibyo watubwiraga se bya Medusa wasingizaga ko ariwe wabanje hasi? 确实很惊人， Biratangaje. 但是 Gusa 它好像 bisa nkaho 你的控制啊。 Bisa ko kontorore yabuze. 我想 Icyo dukeka, 美杜莎技术厂 ntabwo tuzakorana nawe. 再交易不迟。 Tekinoloji yanyu iri hasi munsi y'inkweto ariko. 只要将资金 Aha rwose 完善技术， twa tekinoloji muze muje aya mafaranga menshi twayiteza imbere. 你这就是绑架勒索！ Shago shemota abantu mutubeshya. So ni kuwa mbere wowe uravuga uvuga iki? 不要害怕， Ntimugire ubwoba. 一起去。 Mureke dukomeze ibyo twiyemeje. Suka y'inyanga. SK. 卓阳，你不可以死在这里。 Ntabwo wapfa. 看来我拿不到今天的最强战绩了。 Ntabwo uyu munsi ngeze ku cyo nifuzaga. 怎么样？ Sendasa nti. 松了。 Ntabwo ngifite ubwoba ukundi. 你今天特别帅， Urasa neza. 卓阳。 Zuyanga. 我可能没机会再和你看。 Sinzi ko nzongera kureba filime nawe. Ah. Zu. Zunyanga. Zunyanga mugenzi. Yarakarenze. 卓阳， Zunyanga. 卓阳， Zunyanga ko kiyita nagakomye. Baza ukakaritura basi ni imwe ngo ngaco. Yagiye atagakubise disi. 第166号实验体， Ukingi. 鉴于您的优秀表现， Bitewe n'uko witwaye neza mu kibuga, 诚邀您加入。 Medusa rwose aragutumiza twiyungeho. 上将在美 Umuyobozi mukuru aragushaka Medusa. Karababaye. Kaza hakuno. Kwa boss. Dore abapagasi, dore abapagasi. Rimwe. Maze ndori. Yo! Abagasi bafite ibibazo. Boss arayakoma. 收手吧， Rekera. 都结束了。 Byose byarangiye. 吴晶晶， Bose nze. 你我都是完美的人类， Njye nawe turi abantu bahambaye. Twarema. 新的世界。 Twarema isi y'akataraboneka turi hamwe. 你所认为的新世界是什么样的？ Ni gute wumva ko isi y'ahatazaza imeze gutya? 多无辜的人， Urimo uratamba abantu uko ushaka. 你根本不懂我的心， Ntabwo urumva rwose ibyiyumviro byanjye n'ibyifuzo. 的这一切 Ibintu byabikoze. 都是为他们好。 Ku bwawe bizaba heza n'aheza h'abantu heza. 需要懂， Ntabwo nyibikeneye. 我也永远不会懂。 Ntabwo nubwo nzigera mbyumva. 我只会选择 Ahubwo nzahitamo ibyo nshaka. 我认为对的事情。 Ibyo nyako aribyo byiza. What I think is right. Urantengushye, you disappointed me. 就是在玷污这 Hano hantangiye kuhatesha agaciro. Nuko. 未加入美杜莎， Ntabwo ukwiye kutwiyungaho. 不属于这里。 Nanjye ntabwo ndi uwa hano. Mukobwa! Mbere ya boss! Wewe data abaturage barashwiragira! Hey! Hey! Kuma! Hakurya! Ndagaterura! Naga hakurya. Abazungu bagira amaraso menshi. Zamaze gucira nka litiro 10. Barakomera sha nkabona babyara Yesu. Baba bakomeye babyara Muhammadi, Petero, abantu bakomeye gusa. Ari umunyarwanda avuye mangana kuriya. Waba wakarenze kare rusoro.com. Ntabwo uragatangaza. Reka nkohereze isi y'Imana. Nakaniga mukobwa cika intege jisho. Kutarangira biteye agahinda hakuno. Nimba nko yakamwenga agiye mu isi y'Imana yarageze yakihura na Kananga. Tuvuye apfa tugaruka ari hakuno. Warantabaye reka nawe mbikwereke ko nabyishimiye. Reka nzakomeza ngufashe tunezerane. Barabinywera. Twaciye muri byinshi hamwe. Ubu reka nzibere umugabo mwiza. Oya. Ubu tugomba kubaho nk'inyeshyamba za Medusa duhanganye nayo. 我相信我自己的直觉。 Bebereye kuri Kanyanga. Ngwino se. Urakora ibiki? Tuza. 想象一下。 Imagine nkaho 在首尔。 Uri muri Seoul mu rwagati. 吃炸鸡。 Turi kurya inkoko. 烧酒。 Tunasangira inyanga. Skoju. 下着绵绵细雨。 Hari akavura. 雨滴。滴答。 Umva bitonyanga water drops. 就是一个普通 ari bisanzwe. Uri umukobwa usanzwe. Tuza. 大压力。 Tongera kwistressa. 梅姨说了，规规整整的女孩。 Aunt May yigeze kumbwira. 最好看。 Ati umukobwa umeze nkawe ni mwiza kurusha abandi. 我从小到大， kuva nkiri umwana, 你是第一个帮我扎头发的人。 Niwe muntu wa mbere umfungiye umusatsi. Kumbe 这都结束了， ibintu byose birangiye. 我请你看电影好吗？ Tuzareba na filime njye nawe. 然后呢？ Na nyuma 没机会再让你看电影了。 nshobora kutazareba na filime nawe. 特殊案件调查组特 yitwa Zhang Zuyang. Bari biboneye neza. Kobwa ararize kubera uburibwe agaro 50% y'imbaraga arabla bose aramubla akomeza akanura umukobwa yabuze aramubla. Noneho urumva filime nayo ndakeka ewe yewe harabira abura umuntu umushinga umubanye turawasi vakusende baramukoma. Aiwe asa wapi? Ewe yewe reka takuma bitanga iki? Nawatangira kugabanya amaritiro baragabanya. Tayari reka murabona imbaraga z'urukundo. Yibutse yakundaga arazuka. Uwo muri CHIK umwuka wanyu mugiye gutoboka. Gitibuka aba ex bawe nka miliyoni bose. Arangije kamera urwuma yewe. Yewe arazizana byuma byose ibirahure arabyohereza maze ndore barabihagarika arabura ibirahure. Sinzi what happened, sinzi bigenze bite, ayimucumise mu mutwe yankuniye kobwa cahu yewe yemye ntacyaramira nta bosi nawe ndakeka ariko ubundi nanjye Mana uhimbazwe, Imana ishimwe. Urumva noneho ndakeka ari nuko igenze bahitaga rya zina ryayo. Mbaye ikaze nkuko mumaze kubimenyera, uyu ni wa mwanya tubazanira amateka y'abastar n'ubuzima bwabo kuva bakiri abana. Uyu munsi tukaba tugiye kuvuga kuri Chris Easy, inkuru y'ubuzima ye ndetse n'amateka yamuranze kuva akiri muto kugeza ahageze ubu ngubu. Gusa ibiri muri iyi video ntibigamije gusebya cyangwa guserereza uwo ari we wese. Kanda subscribe turaje tukugezeho inkuru irambuye. Uyu muhanzi rero Chris Easy akaba ari umuhanzi wabiciye bigacika hano mu gihugu cyacu, umuhanzi ufite abakunzi batari bake. Uyu muhanzi Chris Easy yarahitinze koko. Chris Easy rero akaba yaratangiye umuziki akiri muto cyane, kuko Chris Easy na zimwe mu ndirimbo ze zimaze igihe kinini, harimo izimaze imyaka 5, mu gihe uyu munsi turi mu 2022. Ubwo imyaka 5 yose yari amaze yaratangiye umuziki, Chris Easy akaba yaramenyekanye ndetse vuba cyane ejo bundi mu mwaka wa 2021. Chris Easy abanyarwanda batangiye kumukunda ndetse bamukunda cyane. Chris Easy bitewe n'indirimbo nyinshi yagendaga akora ndetse nziza cyane. Chris Easy uyu nguyu yatangiye umuziki ari umuraperi ndetse yaririmbaga ibinjyana ya rap. Gusa Chris Easy yaje guhitamo ndetse ava mu bijyanye no kurapa, akora indirimbo izi zibyinitse nziza abantu dukunda turi benshi. Chris Easy agitangira umuziki yatangiye nta rebo afite, aho yabyimenyeraga byose ndetse akomeje umuziki we wa rap wo kurapa nk'umuraperi, ageraho ajya muri rebo yitwaga Sis Bros Music, aho Chris Easy yari akizamuka gusa akora indirimbo zo kurapa. Gusa nyuma Chris Easy uko yagendaga amenyekana byaje kurangira yinjiye muri rebo yitwa Giti Business Group, ababonye management muri ubwo buryo. Nyuma yo kubona rebo cyangwa se management, Chris Easy nibwo yatangiye gukora indirimbo zigahitinga zigakundwa ndetse n'abantu batari bake, kugeza ubwo Chris Easy mu mitima y'abanyarwanda bamukunda ari benshi ndetse afite abafana benshi batari bakeya. Iyi rebo Chris Easy akoreramo ya Giti Business Group akaba ari iya Junior Giti nk'uko mubizi, ndakeka nta muntu utabizi. Irimo ba Rufendeke, irimo abasobanuzi nka ba Dirani Kabaka, ba Dirani Bebe na Junior Giti nyirayo. Iyi akaba ariyo rebo imumanaginga, ikamukorera byose ibikenewe, ikamushakira promotion, ikamukorera amavideo, amaklipe y'indirimbo ndetse ikanamukorera audio byose nk'uko ubusanzwe rebo z'umuziki zose zisanzwe zibigenza. Iyi label akaba ari label imunyuze ndetse akunda nawe ubwe nk'uko ajya abyivugira, label igira agatwiko koko nk'uko mujya mubibona kuri social medias zose. Mu bitaramo rero Chris Easy yagiye akora harimo nk'icyo yakoreye mu Rwanda muri Kigali Arena. Chris Easy is going to perform live muri BK Arena. The guy are ready bitarabaho. Ali Torn. Iki gitaramo muri Kigali Arena kikaba cyaritabiriwe n'abantu batari bake, aho bose bari baje ndetse ari benshi baje kureba Chris Easy. Chris Easy benshi bazi nka A1 cyangwa se Elite One, bamwe niko bamwita, gusa nyine utwo akaba ari utwo twakita nk'utujambo twiwe yizaniye we ubwe akunda no gushyira mu ndirimbo ze zose. Chris Easy uzwiho kandi kuba ari umu influencer wa hatari, ni umu influencer ukomeye cyane kuko benshi nk'uko mubizi Chris Easy ari icyo twakita nka brand yazanye ya A1, ndetse akaba ari emoji imeze neza nka Chris Easy nk'uko tuzi ko afite inkovu munsi y'ijisho ry'iburyo, ndetse akaba yarakoze emoji isa nkawe, ndetse iyi emoji ikaba yaravuyemo brand ikomeye cyane ikunzwe gushyira ku myenda myinshi, ndetse akaba n'imyenda iba yihagazeho da igura amafaranga menshi. Akaba ari umu influencer ukomeye cyane hano muri iki gihugu. Chris Easy kandi akaba yaranaperforminze cyangwa se yarakoze ikindi gitaramo mu Burundi mu Bujumbura ejo bundi vuba aha, mbere yuko Bruce Melody nawe yahise ajyayo. Chris Easy akaba yaraperforminze ndetse yarakoze ikintu gikomeye cyane hariya mu Burundi, aho Abarundi bari bamwitabiriye bikomeye, bikaba nawe byaramutangaje Chris Easy kubona ko afite abafana n'abakunzi bangana kuriya mu gihugu cy'u Burundi. Chris Easy yari yagiye yabiteguye, ndetse akaba we yaravuze ati ni ibintu maze nitegura, maze igihe kinini nitegura, kandi niteguye kubaha show abafana banjye bo mu Burundi. Chris Easy yahashyize amateka akomeye kuko nyuma ye hahise hakurikiraho na Bruce Melody, gusa icyo gihe yasanze Abarundi koko bari muri mood nziza kubera nde? Kubera Chris Easy. Abarundi baramukundaga nabo cyane, ndetse Chris Easy yahakuye icyo twakita nk'ishema ryo kuba afite abafana mu bindi bihugu byo hanze. Chris Easy ubusanzwe akora akazi ko kuba yandika indirimbo ndetse ari umuhanzi, akaba anakora akazi ko kuba ari umudirector w'indirimbo cyangwa umuntu ukora video, ndetse ibi biri mu byo we akunda ndetse cyane, akaba akunda film production cyangwa se ibintu bijyanye no gukora amavideo. Chris Easy nk'uko mujya mukunda kubyibonera, ndetse mu ndirimbo ze nyinshi hakaba hakunze kuba harimo ama edits ya danje, nk'uko iyo yakoze indirimbo iba yadirectinzwe n'umudirector witwa Sami Switch, gusa buriya si uko uwo mudirector aba ari we wakoze video, ahubwo nuko aba ari we wayishutinze. Naho ubundi Chris Easy niwe wiyeditingira video ze zose, niwe uzikorera neza, ndetse no mu kuzishutinga cyangwa se kuzikamera, ibitekerezo ibyinshi bikaba ari ibye, akaba ari we ubitegura. Gusa nk'uko utaririmba ngo unikamere, akaba ari Sami Switch bakorana ubimukorera, akamushutinga akamukamera, gusa video zigatunganywa na Chris Easy. Kandi nk'uko mubizi Chris Easy akaba yaragiye akora video nyinshi cyane higanjemo izaba Vestina na Dorcas, akaba ari we mudirector bakunda gukoresha inshuro nyinshi. Chris Easy rero akaba yaragiye kandi agaragara ku mbuga nyinshi, nk'amashusho amwe yagiye agaragara ku mbuga we na mama we bari kubyina indirimbo ye nshyashya yitwa Inana, umubyeyi we rwose bari kuyibyinana hahiye. Nk'uko mubyibonera uwo akaba ari mama we, umubyeyi wa Chris Easy, bari kumwe bari kubyinana indirimbo ye Inana. Mama we bwite umubyara yizihiwe ndetse ashimishijwe n'iyo ndirimbo y'umwana we. Chris Easy we ubwe yarabyivugiye ko nyina ajya akunda zimwe mu ndirimbo ziwasohora, ndetse n'izo twebwe bamwe tuba twita ibishegu, ngo nyina zikaba zimunyura ndetse zigatuma aba proud yuko ari umwana we uzikora. Nyine like Mary rero ukuntu ameze, nta ndirimbo nsohora atazi. Amashu yaramushimishije cyane, amubwira ati ntabwo nari nzi ko ibitekerezo wabigira. Oya, abakobwa ndabakunda cyane, ubwo buriya iyo nkoze ingoma ngiye mba ndi kugisaba, kuko mba nshaka kwereka abantu nshoboye iki. Ariko iyi ndirimbo yasohoke sha barakiguma. Oya, Chris Easy unazwiho ngo kuba akundwa n'abakobwa batari bake hano muri iki gihugu cy'u Rwanda, benshi bavuga ngo arirya koko, gusa uba ubona ko ari umusore ukeye. Oya, nta kibazo, umuhereze. Ntabwo we, nta kibazo. Oya, ni amavuta yo kwisiga yagiye kumama. Ni icyo yaguhaye. Udushoro. Zana wowe zana amavuta. Udusho ase. Ntabwo wowe. Bebe yamuye, nta kibazo. Atsima. Oya, yame yame. Si ubwo mwako mwari yambaye. Mbese hari umuntu utisiga? Icyo si cyo kibazo. Ahubwo kwisiga ni kimwe. No wisigiye. Zimwe mu ndirimbo za Chris Easy zimaze igihe kinini harimo nk'iyo yise Ndi mu Rugamba. Chris Easy akiri umuraperi nyine, agitangira indirimbo ze gusa nk'umuraperi, harimo iyo bise Ndi mu Rugamba, hakaba n'indi yise Umunsi wa Nyuma, ndetse n'izindi nyinshi. Ndetse binavugwa ko Chris Easy inama yo kuva muri rap ngo yayigiriwe na Bruce Melody, ubwo yamubwiye ati: "Sha weva yo nkwereka ibintu byinjiza, ibintu birimo agatwiko, uve muri ibyo." Nuko Chris Easy arekeraho kurapa, aza mu ndirimbo nziza zo guhogoza, izi tuzi nka R&B. Koko Chris Easy biba biramuhiriye, ahita atwika, aramenyekana. Si izo ndirimbo gusa za kera kandi, kuko Chris Easy izindi ndirimbo zitari rap yari yarakoze n'indi ndirimbo ayita Kimpe. Iyi nayo ikaba yarakunzwe n'abantu batari bake, ndetse ikanavugwaho byinshi. Gusa icyo gihe yari ataramenyekana cyane, bivuze ngo abayikunze ntabwo ari benshi cyane. Maze igihe nishima, kimpe cyatuma nishima, kimpe, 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 ubu kimpe. Chris Easy kandi ngo anazwiho kuba akunda ngo gusunda. Ibi biri mu byo abantu benshi bamukundira, ko video ze ziba zirimo actions nziza cyane zinaryoheye amaso kuzireba. Ngo Chris Easy kandi ngo akaba akunda gusunda bikomeye cyane, kuko ni n'igihe ajya mu gihugu cy'u Burundi yarasundaga kuri stage rwose n'abakobwa bo mu Burundi byakomeye. Aha gusunda mvuga, harimo abatabizi, ni ukubyinana n'abakobwa. Ibi tubona mu tubyiniro cyangwa se mu ndirimbo nyinshi z'abastar, kubyinisha abakobwa, mbega bimwe bita gufata ku mano bakunama. Nk'uko mubyibonera rero, Chris Easy hano akaba yari yagize isabukuru y'amavuko ya label ye nakubwiraga, cyangwa se management, abantu bakorana muri management yiwe akoreramo, label yitwa Giti Business Group. Urabona ko abamambare bayo cyangwa se abayigize bari bamuteguriye surprise ku munsi w'isabukuru y'amavuko, birthday. Aha Chris Easy bikaba byaramutunguye ndetse bikanamushimisha cyane, aribyo bimwe nakubwiraga, iyi label yiwe imunyura ndetse inamushimisha, ndetse bakaba bakunda agatwiko cyane koko. Buri chance mbonyetse nyipfusha ubusa bro, buri fame, buri life is time to go, buri opportunity ndafata ndi nka super grow. Ya nigga call me Chris, the Mr. Bro, njye nanga peace, no one tell for the kiss Chris kuri beat, njye ndahuma nka beast, nkabika ama fresh bagakora copy paste, look my face, njye ndikira kuri verse, yeah. Ahangaha bamutungura, Chris Easy akaba yari yaje azanwe no gushutinga indirimbo ya Niyo Bosco yitwa Urugi, akaba aribo bamutunguriye bakamukorera isabukuru y'amavuko, ndetse bari bamuteguriye ikirori. Akaba ari ibintu rero byari bitangaje kubona Chris Easy yava hano akagera hano, ndetse uko yari ameze kera bikarangira bikaba bigaragara ko akeye ndetse cyane kuri uyu munsi wa none. Ayo akaba yari amateka yaranze Chris Easy kuva akiri muto kugeza ubu ngubu aho agejeje umuziki we ubu ngubu. Mwibutsa kandi gukanda subscribe ukanareba izindi nkuru nyinshi z'abasitari dufite kuri iyi channel yacu. Abasitari benshi nabo uko bagiye bazamuka, ndetse n'amashusho ya kera yabo asekeje. Gusa nanone mboneraho kubibutsa, amashusho y'abasitari tuzana mabi ya kera ntabwo aba agamije kubasebya no kubaserereza, nk'uko biri muri video nyinshi ziri kuri iyi channel wagenda ubona za ba Diamond, ba Bruce Melody, ba Meddy n'abandi banzi benshi cyane, na ba Justin Bieber, ba Sadio Mane, benshi cyane. Mwibutsa kandi kugira ngo inkuru zacu zijye zikomeza kukugeraho gatanu ku kandi, ni ibintu byoroshye cyane, ni ugusiga ukanze subscribe, ubundi updates zacu zikajya zikugeraho. Ikindi kandi, niba wakunze video yacu, nakwibutsa gukanda like kuri iyi video, byaba na ngombwa ugakora share n'abandi zikabageraho. Mwakoze kudukurikirana.